ザボリンシャMana utue ugufi kugiwihe duha gazemo dorumi jima urau ditse nituwasha kurewa nezio tugana.Dore twahagurutse tumaranira iby'ijuru nyamara siko bikiri Yesu wamwete twagiraga hirya misi tukimena ibi bihe ko biwutumazemoWamwete twagiraga irya misi tukimenyana nawe Yesu ibi bihe ko biwutumazemo uturengere Yesu kuko wasezeranye utwibutse urukundoAmagarwa nawe Jashaka Nawamete Jaturangaga Nukuri Tukwara nyazwe Uzuze Iwi tuzuye YesuUwake ibyase nyutse muri twe imitima yacu kanguke nuzuje gutwara wawe Yesu uzasange twiteguye imitima yacu kanguke Jemu twana wawe Yesu Uda sange Pite kuye Nambi wawa Uture Yesu Uko wasi Kibu turu kundo Kibu turu kundo Numu hate
Data turagushimye. Turaguhimbaje. Dushimye neza yawe. Tuvuza urukundo rwawe. Gushima biraturenga. Kuvuga ineza yawe bikarushaho. Kuba turiho none nta wundi tubikeshe. Bantu babona tugenda bakabona turiho. Ariko nta muntu wabigiramo uruhare. Kuba turiho ni wowe, ubuzima bwacu tubukesha wowe. Bamuvuze ibyo ngibyo ni ukubera ijambo ryawe. Jambo ryaratubatuye, jambo ryaraduhamagaye, jambo ritubeshejeho, jambo rituma tugenda, jambo rituma turyama, jambo rituma turya, jambo rituma twambara. Ubuzima bwacu bwa buri munsi nta kindi kintu tubikesha usibye ijambo ryawe. Bantu bavuga ibintu bitandukanye, abana bakora ibintu bitandukanye, abandi bakinjira mu kazi ka buri munsi, ariko hatabayeho ijambo ntago twaba turiho. Mpamvu turiho ni ijambo ryawe. Jambo riratwubaka, jambo riradukomeza, jambo riratuzura, jambo ritubeshaho. Niyo mpamvu umukozi wawe agiye guhaguruka avuga iryo jambo. Jambo rero kurivuga ntago yabibasha, kubitubwira ntago yabishobora, ndetse nta nicyo byatumarira. Ariko tuzi ko ijambo ryawe ari inkota. Inkota ibasha, ibasha kuzura, inkota ibasha gukiza, inkota ibasha kubeshaho. Reka ijambo ryawe rituzure, reka ijambo ryawe ritubesheho. Mukozi wawe ugiye guhaguruka rivuga, mukabara mwishi amuzeho, mukabara mwishi namugote. Ndabizi ko iyo ijambo ryawe rigiye kuvugwa, Satani ntabwo yicara, Satani ntabwo atuza. Ariko duhagaze mu mbaraga zawe, duhagaze mu butware bwawe, duhagaze mu bushobozi bwawe. Turahagarika imbaraga zose zituruka ku mubi, turahagarika imbaraga z'umwijima, imbaraga z'abakonikoni, imbaraga za Satani zarwanya ijambo ryawe, zarwanya umukozi wawe. Izo mbaraga turazicecekesheje mu izina rya Yesu Kristo. Ureka ubutware bwawe muzeho, kandi umwuka wera namushoboza. Turabasha kumva icyo ubasha kutubwira ni mu izina rya Kristo. Amen. Igihe gito intambara igashira, igihe gito umurabuga cyahwa. Noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Mijuru ntiyazagera ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Mijuru, mijuru ntiyazagera ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Umubabaro uw'igihe gito, ijoro naryo ni ry'igihe gito. Ririra kenshi muri iyi si nimo, ariko nuko narabona Yesu. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo nazongera kurira ukundi. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo nazongera kurira. Umubabaro, umubabaro uw'igihe gito, ijoro naryo ni ry'igihe gito. Ririra kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko narabona Yesu. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo nazongera kurira ukundi. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo nazongera kurira ukundi. Igihe gito gifite umuruho, igihe gito nkazabona Yesu. Nibwo nzabana kanye n'ibyaha, nzaba mbumbatiwe mu maboko ye. Nziko mu ijuru hatabumwijima habaye umuntu
noneho ntacyo ubabara untwaye kuko nza wibagirirwa kwa Yesu ubwo ngifite ubabazwa mu isi n'ijuru namu babaro n'urupfu Imana iza nagura amarira izava nawe umubabaro wose Imana iza nagura amarira izava nawe umubabaro wose Dusome ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye irango turisangire ryanditswe mu Baheburayi 10:36 Some rwandiko rwandikiwe Baheburayo ico cya 10 dusoma umurongo wa 36 hanyuma tuganire umwanya mutoya dusenge Imana Abataza amazina yanjye nitwa Kanobana Jean Baptiste ndi umubwiriza butumwa bwiza barero umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kacyiru ku mudugudu wa Kabagari ndashimira Imana rero impaye kubana namwe ntekereza ko muri iki cyumba cyo kuwa mbere n'ubwa mbere tubanye yenda twagiye tubonana mu yindi minsi ariko muri iki cyumba cyo kuwa mbere ndibwira ko ari ubwa mbere mpageze nibwo bwa mbere ngeze hano muri iki cyumba cyo kuwa mbere ubundi naje mu cyo kuwa kane ubundi nkaza nanone naje muri wa mugoroba ariko ubundi ubu ni ubwa mbere ngeze hano ubwo rero ndi umushyitsi murakoze cyane haleluya aravuze ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe aravuga ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe aya niyo magambo numva ari ku mutima wanjye kugira ngo tuyaganire shobora wenda kumbaza ute sintego ijambo niyihe niyo ngirahagije na magambo yandikiwe Abaheburayo muranyemererane kujya hepfo no kujya no haruguru ko iyo ni umwanya w'umasengesho si umwanya wo gutanga inyigisho za Bibiliya umwanya wo kugira ngo tuvuge ikintu Imana yashyize ku mutima. Iki Imana yashyize ku mutima wanjye rero ni iri jambo rivuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Ndibwira ko n'umuntu wenda waba udashobora gufata mu mutwe cyane biroroshye yavuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana igize gute ishaka hanyuma muzahabwe ibyagize gute yasezeranijwe ndibwira ko ubu ngubu kubera ko mumaze kumenyera cyane mu rusengero abantu barumva icyerekezo cyaho tugana uyu munsi ndumva ashaka kuganira n'abanyamasezerano abantu Imana yahaye amasezerano barahari hano muzamure ndebe n'abatazamuye si uko adahari ahubwo ntimuyazi burera abantu muri aha mwese tugiye kuganira ndabizi neza ko mwese mfite amasezerano n'utayafite nubwo ntari umuhanuzi reka mfatanye na Yesaya sibyo yaravuze ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza ko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo ariko umunyabyaha azagubwa nabi ko azahabwa ibihwanye n'ibyagize gute ubwo se si isezerano ra ari nandi ntari bujyemo ndashaka kuvuga uyu murongo uvuga ngo mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka mubone muzahabwa ibyasezeranijwe ubwo ndimo ndumva ko ibyo ari byo byose hari ahantu byavugiwe hari inzira ibiganamo hari naho biri uvuga ngo rero abantu muri iri teraniro Imana y'amahoro ifashe tujyane tuganire turebe nibi byasezeranijwe dushobora kubigeraho byukuri Imana irakiranuka Imana ntibeshe kandi ibyo yavuze izabisohoza ibifitiye ubushobozi rwose ariko
umuntu imana yavuzeho ashobora gutuma ibyo yasezeranijwe bitamugeraho nubwo imana ibishoboye kubikora ariko ibikorera uwo yasezeranije abatwari kumwe muri wa mugoroba nababwiye ko hari igihe satani yiba amasezerano kandi narabisobanuye uburyo ajya yiba umuntu agahinduka akamera nk'utakiriho wari uhari akaba yarimutse hari undi imana rero ntishobora gufata ibyo yari yarasezeranije bamwe ngo ijye kubiha abandi ntabwo bishoboka rero niba ushaka hakaba hari ibintu imana yakuvuzeho cyangwa se hari ibyo ijambo ry'imana rivuga nagira ngo nkwibutse ko kugira ngo bigereho hari uburyo bigomba kunyuramo ni ibintu bibiri ukwiriye kwihangana icyo ni kimwe icya kabiri ugakora ibyo imana ishaka hanyuma ukazahabwa ibyasezeranijwe bivuze ko ibyasezeranijwe biri inyuma yo gukora ibyo imana ishaka kugira ngo wenda tubyumve kimwe twese ndashaka kubabwira ko imana idusezeranya isa naho iduhamagara nkaho idufitiye impano tubwira iti muze mbahe ibi bintu hanyuma iguhamagaye rero ukaza uri umukandida wo kwakira bya bintu imana igufitiye ariko iyo utaje ukaguma aho wari uri na bya bintu bigumaho byari biri wowe nawe hakaba umworera kandi iminsi yawe igashira ugapfa bakagushyingura bya bintu ntabyo ubonye rero kugira ngo amasezerano asohore vuba nawe ufitemo uruhare no kugira ngo asohore kera ni wowe ufitemo uruhare no kugira ngo uzasaza adasohoye ni uruhare rwawe biragusaba iki rero yuko wemera ukihangana hanyuma ugakora ibyo imana ishaka hirya yaho ukazahabwa ibyagize gute ibyasezeranijwe imana ifashe mu nyumve ese murankurikiye ahari abankurikiye nimuvuge ngo amina twumve muvuze gahoro ariko ntacyo haleluya kwihangana ni iki iyo bavuze ngo umuntu agiye kwihangana biba bishatse kuvuga iki biba bishatse ko agiye kunyura muri situwasiyo imugoye imubabaza itamuryoheye hanyuma rero ikaba ifite ibintu ishaka kumwambura tuma atazageraho ariko yarangiza kugira ngo azabigereho agakora ikintu cyitwa kwihangana ni ukuvuga kwihangana iyo umuntu yihanganye ntiyimuka aguma aho yari ari birumvikanye ntago yimuka aguma ahantu yari ari hanyuma kugira ngo ahave agakomeza inzira y'iyo yajyaga naho inzira itari ihari kandi akabona imibabaro irahari ariko agomba kwihangana agakomeza nubwo ababara nubwo agubwa nabi ariko agakomeza kubera iki umuntu ugera ku cyo imana yamubwiye ni umuntu wakimenye hanyuma yamara kukimenya akagiha agaciro iyo ukizi rero iyo wakigezeho urabimenya niyo utarakigeraho ugira gute urabimenya nayo mpamvu abantu bitiranye ibintu n'ibindi wenda ibyo reka mbyihorere mbahe urugero kugira ngo byumvikane imana yahamagaye Aburahamu mbere yuko imubwira ibyo izamukorera yabanje kumubwira ibyo imusaba tangiro 12 yaramubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu usige umuryango wawe usige n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka ndagira ngo dufatanye gutekereza niba imana itari igoye Aburahamu uko mubyumva murumva Aburahamu imana yari imworoheye imana ikubwiye ngo va mu gihugu cy'iwanyu cyo ni icya mbere wenda byo byakoroha kimukana nabi wawe byakoroha ariko noneho usige n'umuryango wawe twibukiranye ko habaho umuryango mugari hakaba n'inzu inzu y'iwanyu nibura ntiretse ngo asige ba nyirasenge na ba nyina wabo na ba nyirarume na ba se wabo ariko basi ajyane na se n'abarumuna be n'abakuru be iramubwira ngo n'inzu ya so uyimukemo ujye mu gihugu nzakwereka ibi ngibi imana yari ivuze ni ibiki ntabwo imana yabivuze ku bwa Aburahamu gusa yabivuze natwe iyo duhamagara sifa kwa mungu duhamagara ngo twakire agakiza ni ibyo bitubwiye ibivuze ngo va mu gihugu cy'iwanyu gihugu cy'iwanyu buri gihugu cyose kigira ibintu bikiranga bigira umuco ukiranga bigira imiterere yacyo iyo umuntu imana imuhamagara ibisa naho imuvana mu gihugu kimwe mujyana mu kindi mu buryo bw'umwuka nuko nguko biba bigenze uba uvuye mu mico y'iwanyu ugahaguruka mu by'umuryango wanyu buryo umuryango ugira ibintu uhuriraho
iyo abantu bavukana nubwo batahuza cyane ariko bagira ibintu bahuriraho imana ibikubwiye ngo ibyo bintu muhuriraho mu muryango wanyu byimukemo hanyuma ntaba ari mu muryango gusa n'inzu yose igira kamere yayo wimuke no mu nzu y'iwanyu sifa kwa mungu hanyuma ugende ujye mu gihugu nzagira gute nzakwereka imana ibwira urahama aya magambo wayumva niyo tuyavuga twumva byoroshye ariko Aburahamu ntibyamworoheye kugira ngo ahaguruke icyambere imana ntiyaribwiye Aburahamu aho ajya mwibuke ko niyo imana iduha amasezerano ntago itwereka kuko bizagenda imwe nari mubona nta bigaragara ariko ikigusaba ni amagambo abiri icyambere ni ukwihangana icya kabiri ni ugukora ibyigusaba kuko ibyigusaba birakugoye ntabwo bikuryoheye ntibihwanye na kamere yawe ntibihwanye n'ukuvuka ntibihwanye n'ukorezwe ntibihwanye n'ibikunezeza nta sigisi birimo imana ibwira Aburahamu ngo nubikora ibyo nzakugira ubwoko bukomeye nzogeza izina ryawe nzaguha umugisha yewe uzaba umugisha umuntu uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha uzakuvuma nanjye nzamuvuma kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha Aburahamu yagumye iwabo yari kuzabibona none ko imana yaguhamagaye ukigumiraho wari uri guhamagara harya ibyo yakubwiye uzabibona ufatikanye kubitekereza mwaba kristo mwe munyumva uyu munsi ndagira ngo mbasabe tuve mu bintu bimeze nk'ikigare muranyumva tuve muri animation tuve muri morale ikinyejana turimo kigenda kitujyana mu bintu ariko binyuranye n'ukuri k'ubutumwa bwiza ubusanga abantu iyo tuvuze ngo twujujwe dutera haleluya nyinshi siko bimeze uhagize umuntu rwose uryoherwa yahita atera haleluya kandi sinicaha kwitera ariko ntabwo ari ukuzuzwa munyumve neza mutese ubwo ibintu uzanye ni ibiki kandi ibyo nzanye ni ibyo nagenzuye nsanga ntabwo ari ukuzuzwa ahubwo ni ibijyanye n'igihe turimo none igihe turimo rero kidutegeka gushakisha uburyo tujya muri morale ariko ntabwo tuba twujujwe reka mbabwire impamvu niba Bibiliya ivuga igihe kimwe ngo wubatse urusengero rw'i Yerusalemu amaze kurwubaka ngo urubyiruko rwarubonye bavugije impundu barabyina baranaririmba ariko abasaza babibonye ngo baraturitse bararira barabaroga kubera iki bari bazi urusengero rwa mbere babona n'urwa kabiri bagereranyije basanga ntibihura iyo umuntu rero azi kuzuzwa akanamenya n'ibimenyetso by'umuntu wujujwe yabonye kuzuzwa kwikigiye gutera umubaba mani fashe mu nyumve ngambwira umuntu wujujwe yicaranye n'undi yarangiza agasohoka atanamusuhuje kandi yujujwe bose babyinaga ko bari mu mwuka ariko umwuka udashobora gusuhuza umuntu bicaranye kandi barangiza bakavuga ngo bujujwe ntabwo mwigezwe mwuzuzwa mwashyizeho morale umuntu wa mbere iyo yujujwe kimuranga haleluya ni urukundo bibiliya irabivuga none urukundo ugira rutatuma usuhuza umuntu nasanze bavuga ibyo n'ibiki byose ngo by'ukuntu mbese imana izabaha umugisha nimukora biriya ariko ntiwabishobora ntabwo wabibasha bisaba kwihangana kandi kwihangana ni rumwe mu mbuto z'umwuka utuzuzwa ntushobora kwihangana ntibyemera biragusaba kubanza ugashyikira imana y'umwuka ukuzuzwa haleluya mu bigaragaza urukundo uzasome neza mu rwandiko Paul yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 13 yavuze ngo urukundo rurihangana rwarangiza rukagira neza mbese ineza y'urukundo ntabwo yari iryoshye ariko kuko ruhari ruranihangana sifa kwa mungu rwarangiza rukagira neza harya uracyuzuzwa wuzuzwa ute ngira ngo tuve mu kigare dushakashaka imana niba bishoboka ariko ibindi tubyihorere ariko muranyumva neza haleluya
ngahitamo mu nzira itoroshye toroshye toroshye njyewe nabonye ibimenyetso nka bibiri byerekanaga ko inzira Aburahamu yahagurukanye itari imwohe icambere yajyanye na se uzasome bibiri uzasanga Aburahamu yarajyanye na se icya kabiri yajyanye na mwene se wabo witwaga Loti bajyaga he ko Imana yari yamubwiye ngo asige inzu ya se agiye ikimenyetso cyerekanye ko ibyo yakoze binyuranye n'iby'Imana yamubwiye Imana ntiyongeye kuvugana na dore cyatumye ijwi ry'Imana riceceka Imana ntiyongeye kuvugana na Aburahamu kugeza igihe se yapfiriye isa amaze gupfa bakamuhamba nabwo Imana ntiyavuganye nawe yaramwihoreye hari hakiri Loti Loti amubera amahanda umunsi yamubwiye atumva mwene data twe gupfa ubusa igihugu kiri imbere yacu nujya mu majyepfo nzajya mu majyaruguru nujya mu burasirazuba nzajya iburengerazuba ariko twe turi abavandimwe twe kugira ibyo dupfa umunsi Loti yamanutse ajya i Sodoma sifa kwa Mungu Aburahamu yarageze ku ntego y'Imana Imana irahaguruka iramusura iramubwira ngo ubure amaso yawe urebe iki gihugu nzakiguha sifa kwa Mungu ciwe urubya icyawe n'urubyaro rwawe impamvu Imana ikimuhaye ni nuko amaze gusohoka aho Imana yamubwiye ko asohoka wari wasohokaye ibyo wibwira wari wasohokaye niba utarasohokaye wibye n'amasezeraniro rerere ibintu by'Imana bifite imirongo ngenderwaho ntabwo ari ibintu byaho byoho byo si ibintu biza muri morale ntabwo ari ibintu biza ko abantu bacejeje cyane cyangwa se bamiriye cyane no bifite uko byanditswe kandi Imana ntiturebera mu rwamo Imana iturebera mu bikorwa Aburahamu Imana ibana nawe ariko igitangaje yamubwiye ko izamugira ubwoko bukomeye mwimo mwana urebye ubona Imana itari yabicuritse murumva bitari bicuritse myaka 20 niyo irarangira Aburahamu urushwe aba nivamo kugeza aho yageze abwira Imana atari ko Mana ubu ntumbesha wowe mu gihe cya 15 uzahasobe Eliyezeri wi Damasiko si uzaharagwa ibyanjye kumbwira ngo nzaba ubwoko bukomeye waranyimye urubyaro bizagenda bite Imana iramubwira ngo uzava mu rukiryo rwa Aburahamu. Yaramusohoye abwira ati soho kugenda urebe. Bari inyenyeri niba wabibasha. Ndashimira Imana ibintu Imana ivugira bishoboye. Haleluya! Buriya ntimuzagire ngo ibintu Imana ivugira bishoboye. Ahubwo ababyakira bakwiye kubyakira. Bishoboka ko Imana iguha ibintu bitakubereye. Niba hari ibintu uzi ko Imana yakubwiye itoze gusa nabyo, niba utarasa nabyo ntabyo ubonye. Nawe afata! Yesu yarabivuze ngo afate vino sha ngo ayishyire mu mufuka ushaje cyangwa ngo ufate ikiremo gishashe gitere mu mwenda ushaje ni nk'uko wafata umuntu ukiba ugisambana ukibeshya ukamuzambura mu ntera ubwo ntacyo ubukose abagiye kwirata abagiye no gukora amabaruta yakoraga nta nkunga Imana ibafitiye abasaba atyo rero ubwo icyatumye Imana iguhamagara iguhariye amasezerano ko ari kugira ngo uve muri ibyo ngibyo kubwira ko nayo ibifite Aburahamu Imana iramugerageza murabizi neza buceye ngo arabyara amaze kubyara umwana wa wundi nyina yavuze ubwo ibya Ishimayeli nabirenze ariko reka mvuge Isaka Isaka barashyigashyiga ariko buriya namwe nimurebisha Isaka umuntu uvutse mu myaka 100 buriya rata bamufataga bate mujye mundebera ukuntu bamufataga nimurebe Isaka mu maso ya Sara mube nk'abantu mubireba ariko Imana nayo ishira isoni iraza isanga Aburahamu dore ko Sara ntacyo bavuganye yagenderaga kubya Aburahamu irangije amubwira ati Aburahamu waruzi ibintu ushaka ndashaka ka gahungu kawe ka kandi ukunda kitwa Isaka kandi Imana niyo yabivuze ni nayo igiye kuvuga aya magambo abiri bene data ntabwo ikibazo ari ibigerageza uhura nabyo nuko ari ibintu Imana igusaba uri umukandida w'ibyasezeranijwe ariko ibyasezeranijwe biri hirya y'ibyo Imana igira gute igusaba ntabwo habanza amasezerano harabanza gukora ibyo Imana igira gute ndamubwira tumunjyanira i Moriya ku musozi nzakwereka ni umugezayo uzanyubakira igicaniro umutambehe igitambo kigize gute
harya Aburahamu yari ari muzamazamuka agenda no gusohora ibyo byamusabye gusigariwe bose arabanza siga Sara jana n'abagaragu babiri bageze ngo kumusoza Imana yamubwiye arawitegereza arebye abahungu bari kumwe aravuga atabangaho ntago byavamo nabarababwira ati sha ikorera izimwe ngo arababwira ati musigara aha ngangiye gusenga na Isaka turabagarukaho barazamuka umusozi bageze n'ukwihangana n'ukwihangana ubwo murumva Aburahamu mube bankawe ureba ibitekerezo yari afite uko byanganaga yaracanganyukirwaga akavuga atari kubwa nubwo nacanganyukiwe ndumva ari Imana yavuganye nanjye nkiri iwacu ni nayo yongeye ijwi ryayo ndizi neza ubwo ari yo bivuze haleluya ndabikora reka mbabwire impamvu yaratumbiriye ibintu Imana yagize gute yamubwiye ibintu Imana oya haleluya yarabirebaga Imana iguhumura amaso ureba agaciro k'ibyo ikubwira biraruta ibyo ufite yarabirebaga kabitumbira kavuga tuvuga imifuka nzababwo tunanapfa izamuvana mu ivu ariko nzababwo bwari Imana yabivuze ntibesha no kubikora izagira gute ariko nanjye iby'intege kandabikora aramuzamuka n'umuhungu aramuhindukirana urumva uwo muhungu yarazi gutamba witonde rwego gihe yaragezemo yarazi kubaza se ibyo bitambo dore ko yari yarabivukiyemo abaza atari ko data ko ndeba inkwi aba ndeba umuriro umushyo nawe urahari ariko umwana w'intama uba nka Aburahamu gerageza ube nka Aburahamu kandi amasezerano yose arasa mumbabarire ntuze kugira ngo byagoye Aburahamu woyo wayo ibyawe izabiguhera ubuntu kwa kundi ujye uririmba nta buntu buhari ubuntu bwari kuyaguha ariko kwitoza gusa n'ayo masezerano nibwo Imana izabisoza kandi kubyitoza nta yindi nzira ni ukwihangana ugakora ibyo Imana ishaka ugahabwa ibyageze gute turirimba abantu amasezerano yasohoye ariko ntitujya tunatekereza inzira banyuzemo kandi iyo banyuzemo niyo natwe tugomba kunyuramo kugira ngo amasezerano agire gute asohore Aburahamu ngo agezeyo yubaka igicaniro Imana iramwihorera acyubaka ireba umuhungu yateraga ibuye Aburahamu akaryubaka Imana ibareba ntivuge Aburahamu igicaniro arakirangiza Imana ireba ashyiraho inkwi Imana irora icecetse icyo byabintu byo kuvanga inzara yarandiye ngo nose ngo Imana ngo ubungubu ngo koko ngo ntubireba yabibonye bitaraza bizi bireba ibisa niwawe bireba ariko icigushakaho si ikindi ushanga ukora ibintu Imana igize gute ishaka kandi wihanganye kugira ngo ibone izaguha ibyageze gute ntabwo ibyasezeranijwe urwego uriho ntubikwiye uretse banze wihangane kuri ibintu Imana ishaka kamana menya hari mbabwiye ibikomeye ariko se namwe ko mushaka ibikomeye nababwira ibyoroshye mukazabibona mute biri ravuga ngo Aburahamu amaze kwararika inkwi asumira Isaka nimurebe uwo mukino Isaka nawe yari yatanga aho atase ni njye papa agiye kwica urukundo yarazi ko samukunda yumva gatamwica bigati nange reka ndeba amaherezo abaramuboshye ndararora arazamu yashize ku gicaniro Isaka biramucanga Imana nayo irareba Aburahamu ngo akuye inkota Imana iravuga itumva Aburahamu nugira icyo utwara uwo mwana sigaho icyo nashakaga nakibonye sifa kwa Mungu menya yuko ugira gute unkunda yamubwira ngo umva nukuri ndabibonye no kukugira ubwoko bukomeye nzabukugira no kukugwiza abantu basa nawe ni abantu b'ingira kamaro nzakugwiza haleluya haleluya kubera iki kuko utanyimye uwo mwana wawe w'ikinege nabonye ko nkurutira ibintu byose ahura aho ngaho urumva ko ibyo Imana yakubwiye abantu benshi ubwo ngeze ku ntambwe ya kabiri kugira ngo nihute bibaza impamvu Imana ibabwira ibyiza bagahita bahura n'ibibi wowe ntujye uyibaza reka nze nyikubwire nayo impamvu Imana itubwira ibintu byiza buriya niko ibidutekereza ubumwe bw'uko mundeba sikondi
Imana ifite ukuntu ingira gute ntekereza. Kandi Imana ntiturebera mu gihe kizaza, iturebera mu gihe turimo. Kandi twe ubu twebwe abidutekerezamo nibona Imana iranatwizera, ibizi ko twabishobora. Ikibazo twebwe ntitwizera ko twabishobora. Sinzi niba ibyo bintu mubyumvise. Imana yo ibintu tunyuzamo ibitwizeye neza ko twabibasha, ariko ikibazo twebwe ntitwizera ko twabishobora. Impamvu ntituramenya Imana ukwiri. Isi yo rero iratuzi, muranyumva neza, na Satani aratuzi. Ubundi Imana ituvuzeho tuba twamaze kuba abantu bakomeye. Mpamvu murya inyanya mu muhanda nuko mutarimenya. Mpamvu muhirimbanira kwambara mini nuko mutaramenya abo muri bo. Burya impamvu uburana urubanza rwo kuba inzobe n'igikara, burya ntabwo uramenya uburyo. Iyaba wamenyaga uko Imana igutekera ukabisobanukirwa uyu munsi, watawaye uhaze wumvuguwe neza. Isi yayo irabizi, iyo Imana yatuvuze isi irabimenya, igahita imenya ko turi abantu bagize gute bakomeye. Iyo tumaze gukomera rero isi iratwikanga. None itigira ubwoba, iyo igize ubwoba rero itangira kuturwanya. Reka mbahe urugero. Mungu wa Yakobo wa 11 witwa Yosefu yabanye na se, murabyibutse, ariko ngo akaba inyangamugayo. Pengwa akaba inyangamugayo, yajyaza ngo bene se bakoze amanyanga hepfo iyo baragiye bataha, akababwira ati data Rubeni nubwo ari mukuru ariko ni umunyamafuti. Nabonye Simeyoni ibintu yakoze abanarewe ni ibintu by'amafuti, ngo isaramukunda ariko ntiyamukunda wenyine, n'Imana iramukunda. Sifa kwa Mungu. Ngo Imana imare kumukunda ararota. Twese uko tubizi kurota ni ibintu byizana, nta muntu n'umwe uragira uruhare mu kurota. Kurota ni ibintu byizana. Yosefu amaze kurota yarazi ko bene se nta rwose nta nabi yabagiriye, nabo ubwabo ntayo bamugirira. Nababwira ati muzi ibintu narose, bati ni ibiki? Ati nabonye twagiye guhambira imiba, ngiye kubona mbona imiba yanyu yunamye imbere y'umuba wanjye uhagaze wemye. Barabimenye. No, uzadutegeka wowe, wowe uzatuyobora. Bibe bifite isura, bibe bitayifite, bibe bigaragara ko byakunda, bibe bitanagaragara ko byakunda, bipfa kuba byavuzwe n'Imana. Iki Imana idushakaho ni iki kimwe gusa, ni ukwihangana. Icya kabiri ni ugukora ibyo Imana ishaka, ibindi bibazo byihurire. Mbere y'uko wishyuza Imana ngo yaratinze, waba warigeze ukora ibyo ishaka nawe ukageza ku rwego rwiza? Hari ukuntu tujya tuvuga ibintu rimwe na rimwe nabitekereza nkumva twabeshye. Tujya tuvuga ngo iby'Imana ngo birya barambije, ngo barambiwe batashye. Ikada wowe gira umwete wo gukora ibyo ushaka ishaka, ugeze ku rwego ishaka, urebe ko irabimaze iki. Nta kibazo Imana ifiteho. Niyo ngo bidaharira birema. Twebwe Yeremiya yamubwiye ati ngiye Imana igira icyo ikora, yarangiza ikakirema, hirya yaho ikagikomeza. Hanyuma wowe ntabaza wizeye ko nagutabara, kandi sindi bugutabare byonyine, ndakwereka n'ibikomeye biruhije. Yosefu rero barabipinga nyine, ariko bukeye arongera ararota. Noneho ngo arota ukwezi n'izuba n'inyenyeri 11, ntibyaje mu migani, byaraje byikubita imbere ye biramuramye. Ngo abivuze ise ngo aramubwira ati ariko se sha, ubwo ushatse kuvuga ko jyewe na nyoko na bene so tuzaza tukakubararira? Ngo aramucyaha, ngo ariko akajya abyibwira. Yakobo yajyaga abyibwira, sifa kwa Mungu, yajyaga abyibwira. Bene se rero buzura ishyari, ubu mujya muvuze induru we ngo baramvuze baramaze. Neza niba atakuvuga bavuga iki? Si ubundi wowe uvuga bake, ugasanga umuntu ari hariya aravuga ngo ibigeragezo bivuye muri bene se. None se bive he? Ubutekereza ko nahurira he n'abasinzi? Mwebwe ibigeragezo byanjye nimwe bizavamo kuko nimwe tubana. Nimwe muzi ko Imana ivuga, ivugiye mu rusengero ikamvugaho. Nimwe muzi iby'Imana yavuze.
kandi ni namwe mwashakaga kuba ibyo ngibyo Imana yambwiye. Ishanga bikunda rero intambara nzazivana iwanyaho. Mukajya murashango zizave he? Naha dore ubuzira. Ngiye zivuye muri bene songo, reka mbabwire. Nta kintu bitwaye niho zigomba kuva kuko muri bene data niho tuba. Ntabwo jyewe sishobora kugeragezwa n'indaya, muri hehe n'indaya jyewe. Njye mba mu rusengero, abazangerageza ni ababa mu rusengero. Niyo ngiye sinisha ko mba mu rusengero, aho ngiye hose ndababwira ngo jyewe imirimo yanjye iba mu rusengero. Munambajije ngo ukore iki, ndababwira nti njyewe nkora imirimo yo mu rusengero. Nta hantu rero sinzajya mu kabari jyewe ngo njye kugira yone. Yozefu bene se icumi bamugirira ishari, bukeye se ngo aramubwira ati genda ujye kugemura bene so umenye uko bameze. Ngo yikoreye impamba yibashiriye, bamubonye bamwitegeye baravuga bati yo ngakariya ka karosi karaje, mureke tukice tuzarebe iby'inzozi yarose, turamwica tu. Inama yabaye badahari adahari, kandi wakomeza kugenda satira inama zabaye zafatiye umwanzuro. Rubena aravuga ati nimureke twoye kumwica tutishyiraho amaraso ya mwene data, ahubwo mureke tugende tumujugunye mu mwobo. Harya ubwo yari agize imbabazi, baramufata bamujugunya mu mwobo. Imana yavuganye nawe iramurinda, ntamvu utarapfa muri bya bindi byose. Ni Imana yakurindirije ngo wihangane ukore ibyo ishaka. Ubundi njambwira abarokore nkabwira nimushaka mujye muri kubwoba. Uburebye abantu bakwanga ukuntu bangana, ntago wabona uco wahita urwara ihungabanuka ukaba ikigoryi neza. Kuko abantu bakwanga niba utekereza ko bagukunda, kandi nawe wabanga bakumenye ntawakongera kugusuhuza. Nyine nicyo bivuze, ni ukuvuga ngo n'abantu nawe uriwe, kandi ibyo bakora nawe nibyo ukora. Njyejya nibaza, hari indirimbo baririmbye hano ya nkunda kwitekerezaho. Ngira rero ikibazo muzanyihanganire, hari igihe nkunda gutekereza ku tuntu baya baririmba bavuga ngo arabiringira abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso akabakoze isoni. Nabace wowe uri iki, hanyuma se wowe mbere y'abandi? Ubwo rero dushatse two ninde ni bande buriya bavuga kwa babahemukira ari twebwe namwe rimwe muduhemukira? Ubwo ni bandera amaherezo se ko Kristo yashatse kuba muri twebwe ngo adukize guhemuka? Niki gituma tugihemuka? Kujya mu ijuru ni ukwicara ukabitekerezaho. Yesu yaravuze ngo umuntu ujya kubaka inzu y'amatafari ndende agombye kwicara akabanza akabara impiya, akamenya ko zizayuzuza, ngo kugira ngo atazamara kuyubaka ashyizeho urufati rikamunanira, abantu bose bamubonye bakamuseka. Ubu turi mu gisepo, turi mu kinego. Kwa biratangaje kubona umuntu wavuganye n'Imana ari kumwe n'umuntu waza mitsingi indaya barayakubitira ku muhanda, bose bakarira marira angana, biteye umubabaro. Gusenga bimaze iki niba uhuruganya? Ubwo utanihe n'abadasenga kandi ngo ufite amasezerano y'Imana? Bibiliya ivuga ngo babonye Abishimayeli baramugurisha, bahita barema ikimenyetso, ikinyoma gifite ikimenyetso. Reka mbabwire, ikinyoma gifite iki? Bafata ikanzu ye bari bayizi bayishyira mu maraso y'ihene bayoherereza se, bamubwira bati uturebere niba ikanzu ari iya wa muhungu wawe, kuko twabonye isa nayo, wasanga inyamaswa zamutanyaguje. Nazamutanyaguje inyamaswa zamutanyaguje ni bene se barimo baburizamo iby'Imana yagize gute yavuze. Ariko nubwo barimo babiburizamo, Yozefu warakomeje sifa kwa Mungu handros. Hallelujah! Akomeje kwihangana no gukora iby'Imana yagize gute
ishaka ishaka baramugurisha agenda cyo bamwambuye ikanza ariko nti bamwambuye iby'Imana yavuze cyo satani yakoze yabarekiye amakanza ariko bamburi iby'Imana yavuze barahaguruka aragenda bamujyana mu isoko rya mwegiputa baramugurisha Potifari aramugura Yosefu agezeyo ntiyigeze yisanisha n'abasanze yagumye abuwari we nk'uko umuririmbyi ijana n'umunani yaririmbye aravuga ngo ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa mpora mbihamya sifa kwa Mungu naho igihugu cyose cyanseka aravuga ngo ndi umukristo ntabwo ari ibyo banyita ndi umukristo ni indwara yanjye biba mu mutima kandi ubusigaye nkunda Kristo icyatumye apfa yazize gyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda yigira imbere aravuga ngo ajye ndi umukristo Janekeza ko bamubajije ngo ibyo bikumara iki? Ni ibiki ibyo bintu uvuga? Aravuga ngo umvugo buntu. Buntu kise nakijijwe nkurwa mu byaha. Bati kufita akaga ati naho naterwa n'ibyago nkabona ku rugamba mu ntambara ngira nta muntu duhanganye ndasana n'ibyaha kandi ifite umugaba n'umwami Yesu nituhamwe nzahora nesha. Baramureba baravuga bati pu kamenye ikinyejana. Sikewa doro kwaso kuzapfa nta nicyo ugezeho muri yisi muri uyu mugi ukazagira inyungu bona ipu wapfuya nabi muswa gusa arababwira ngo nubundi ndumwimukira haleluya buri gihe magana abiri n'umunani na cumi n'umunani yaravuze ngo umva kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero bikatwishimisha aravuga ngo mu isi ndi umushyitsi sinzayihoramo ahubwo ndi mu rugendo rugana mu ijuru aravuga ngo urugo rw'Imana ajya runyereka ndureba runyegereye harumishuri aravuga ngo bituma nifuza cyane kugerayo aravuga ngo niwe mwandu w'ab'Imana Yerusalemu sha Pawulo aravuga ngo ntuzabana iteka ryose n'Imana ngo niko tubisoma aravuga ngo iryo sezerano urisohoreze tubane no muri iyi si uhora undengera ngo ajye gusoza ariko mwanyemere mukavuga ngo amena aravuga ngo nungenza utyo mwami umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho badapfa aravuga ngo nibwo nzakumenya kuko nzi mukiza nziratira imbere yawe ko tuzahorana nimwihangane mukore ibyo Imana ishaka Muririmbyi aravuga ngo nubundi ndi umukristo ndi umwimukira navuye iwacu mu nzu y'iwacu nasize umuryango wanjye n'inzu ya data ndimo ndajya mu gihugu Imana izanyereka aravuga ngo ndakomeje mu rugendo ati ntacyo uzagira ati narabihinyuye n'ubundi sigaye nifuza ibyo mu ijuru aravuga ngo gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana bati inzara izakurya ati nta nzara ibayo kandi nta n'imiruho ibayo abaho bose baguwe neza bajye gusoza aravuga ngo rega ntago nkeneye abampumuriza nimushaka mwese mumbwire nabi aravuga ngo ajye ndi umukristo kuba umukristo ni ikintu ntabwo ari izina banyita ni ikintu ni mari ha kuyigira haleluya ni ikintu Nichino. Ariko mana ubundi niki gituma muvuza induru ndibaza ku mukristo ntibibahagije ni ubukristo bwanyu bugira agaciro kimu mitima bituma mugenda mwirata muvuga umugi ko ariye nta kibazo cy'umugi umugi ni umugi kuva kera nabajije amateka ngenjemo vuba nsanga n'ubundi na kera kubw'abazungu nabwo ngo barasenyaga amazu busibwo bije rwose impamvu ubu ngubu babisenya ari byinshi nuko bubatse byinshi ntabundi na cyo gihe rero wakubaka gari kamwe nuko n'ubundi bakaza bakakubaza icyo gihe kera umbira jenoside ngo habagaho ngo ibyemezo byo gutura byo kuba mu mugi ubu ngubu byarakemutsiranga muntu twazifatiye aho tubonye byarakem none igishya ni iki wowe umere nk'indaya yaraye ku muhanda kandi waraye mu rusengero ngo waravuganye n'Imana umere nk'umusinzi wiyahuza inzoga ngo waravuganye n'Imana ubukristo bukumara iki yavuze ngo kuba umukristo ni ikintu gihumuriza umutima kinyibagize igihe ngeze mu byago narangiza jyewe nkumva nduhuwe n'umwami Yesu baravuga batuko gasa atukundi kose ekundi mwanyuzwe nuko muri kose haleluya abagwa ninumirwa ngiye gupfa zagira ibyishimo bitavugwa zabonirwe ngiye mu ijuru si ibyo utinya buri munsi ntimutinya ngo mudapfa ariko ngiyeho ntihazagira umuntu ninyagira n'umuntu Imana ibwira ko giye gupfa ntihazagira umusengera
muzabwira imana muti mushigikire yezwa tahe muti subwo buhungu bwa usize buzamererwa nane ninde se wampaye ishingano ugeze kubesha abantu cyo mwihaye ni ibiki nta muntu besha ahundi yupfuye barakomeza bakabaho mwese muri imena imitwe mu biki mwese ubwo ntukuze nyine imana ihabwe icyubahiro ndumva mfashijwe Yosefu bamugeza mu Egiputa agumana imari ikanzu barayimwambuye bamutesha se na nyina ariko imari yarayijyanye ariko wabaye umukene ukagumana imari imari yarayijyanye aragumya umukristo zaburi ya mbere avuga ngo ahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira y'abanyabyaha nicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'uwiteka niyo yishimira ku manywa na nijoro uzi ikintu imana yamukoreye yamuhaye kuyobora abayayo n'abajaba n'abagaragu bo kwa potifari arabayobora mbese ngo ibintu byose bihabwa umugisha kubera orudere yagiraga n'ubunyangamugayo yajya biyobora byose potifari avuga ati nabaho nabonye imbata nziza kumbe we haleluya urwego ariho arimo aritoza kuba umuyobozi mwiza nk'uko imana yagize gute yavuze madamu aze na nyoko ntumwubaha kuko uzubaha umwana wa rubanda ntabwo bishoboka none uragira ngo imana ikugire umugore utarabawe mu bwonko bwawe ntabwo ushobora kuba umugore rwose ntabwo uritoza kuba umugore bugumye iwanyu sibyo ese birashoboka umugore w'umunyarwanda ntagarira mu nzira ntago yambara ubusa ntagarara mu tubari ntanagaruka ateye noneho urashaka umugabo kandi wowe uracyashaka kujya mu kabari ujye wigira mu kabari umutima we ntago uraba umugore ntago warebanye n'abana rwose ntibyashoboka urangiza ubeshyera imana ngo mana ngo icyonzi cyo ngo uzabisohoze imana iguhamagara ikakubwira ngo ngwino kwari kugira ngo ikubwire ngo ndashaka kukubakira urugo rw'umugisha ariko ukuntu usa nta hantu umugisha wagufata taho wafata hehe kuri ikirumbo n'umunyabinyoma nta cyizere ufitiwe umugisha wafata he niko muvande ngo urashaka kuba umugabo ngo imana iguhe umugore mwiza wese uri mwiza iyo bakurebye ubona uri mwiza wowe oya uri mwiza ubwawe mu mutima wawe nta responsabilite zibamo na nyoko wakubyaye nta muntu umugirira bashiki bawe ntibamenya niba bagira musaza wabo nurangiza ujye hariya ubeshe ngo ugiye gufata umwana utazi iyo wavanye utazi iyo avuka nurangiza utarihanganiye nyina zihanganira umukobwa w'abandi bukomeje uracyafite umutima w'imbobo bubabaye mayibobo uracyari igihararumbu nubwo uba mu rusengero ariko nta mutima w'abantu ugira ntiwaba se w'abana waba uhombeje igihugu rwose waba ugoye igihugu bugumye aho uri ubeshe imana ngo ikubwire ngo urashaka gukomera uko uri mu bukene bwawe uri umugome rwose ubugome ufite ikintu cyagushoboje impamvu gituje ni intege nke wifitiye none imana igutiza imbaraga koko dusenge tuvuga ngo imana igutiza imbaraga ugire amafaranga ugire wajya utugonga buri munsi ntabwo abamotari bazongera guhumeka ajya uvuta ariko iki cyo kiri mu nzira ugahita ukubita imana rero niba ikudufashije kera iwacu najyaga mbona inka yamaze izindi bayicaga amahembe ntiyashoboraga kugira ihembe risongoye kubera ibisari byazo ntabwo izindi zari kubikira none se rata ukuri n'ibyo usengera urabona musa Yosefu arahinduka aragenda ageze kwa Potifari impinduka iragaragara niko madamu aze urimo uravuga ngo imana igukiza akazi ko mu rugo iguha akahe akahe ko mu rugo wagezemo nta mpinduka yabayemo ahubwo ko bagushije cyane bakristo mureke tuve mu kigali njyewe bo ariko namwe muzajya musengera numva afite umwenda wo kubwira abantu ibintu ibi bintu numva afite umwenda wo kubivuga kubera n'ubundi ubu ubundi mu bantu batari bafite umwanya uyu munsi ni njyewe
mwanya mfite ubu nawibye nafashe ibindi bintu ndabyica ndavana nibishaka byabirorere nge kwishyura ideni muve mu kintu cy'ikigare muve mu bintu by'imbyino mudiho ntabwo ari ubu mfite icyumaze regareka nkubwire nuko ubyina vuga ngo urahimbaza imana uziko ba mama bari hano nabanyogo kuri yo barebye ukuntu byina babona warataye umuco none se ukubyina warataye umuco ubwo aba babyeyi bawe ko batanezerewe imana y'umunezero iri buvane koko ijye mureka turebe bantu ntibakubona mu Kristo kuva waba ibintu ukora n'ahantu bihuriye n'ukuri k'ubutumwa bwiza none urashaka ngo ubwo wenga icyuzi cyangwa urahimbaza imana none twe twumiwe twabuze aho tureba harya uko guhimbaza imana kwawe ni ukuhe niba abantu muri kumwe badashobora kunezezwa n'uwo muri mukora hanyuma imana yo izi n'ibintu ukora twe tureba ibikezi kezi n'umusaruro wabyo imana iza aho wabigambiriye ariko Yosefu haleluya abo umuntu wakwifuzwa mukapotifari ngo aramurarikira duse n'abajyayo tujye mu kiganiro cya Yosefu na nyirabuja ndashaka kubabaza Yosefu aganira na nyirabuja mwibuke ko Yosefu nta mahirwe yo gusubira iwabo ni umuntu waguzwe ibiceri icya kabiri twibukiranye ko Yosefu muri icyo gihugu nta mugabane ahagira icya gatatu uretse n'umugabane nta n'uburenganzira kuko bari baramuguze none mbabaze nyirabuja murumva yaramusezeranyije iki icya mbere yumvaga yabwiraga ati dore uri imbata nzakuvuganira kuri bosi tukuvane ku bubata nawe tuguhe igikingi tuguhe abantu twara ntabwo yari kubishobora yamubwiraga ati wowe upfa kwemera gusa kandi si kenshi ni rimwe ryonyine nzakwereka we biroroshye haleluya Yosefu ariko nimwumve Yosefu haleluya yibuka ibintu imana yavuganye nawe asanga biruta umugabane mukapotifari amugabira ibintu imana yatuvuzeho biruta abagabo ba nijoro ibintu imana yatuvuzeho haleluya biruta indamu mbi ibintu imana iduse imana idufitiye ni byiza birabiruta imana idufitiye ibintu ariko ikibazo amaso ntabireba Yosefu araba yarabirebaga yibuka ko imana yamubwiye ngo azubararirwa na bene se akajya abireba akabona abanyegiputa bo ntacyo bamaze ariko hari abantu tuvukana imana yatuvuzeho ivuga ko bazanyubararira biruta umugabane wose mukapotifariyama abamaze kwishyikira mu ngano iki njyewe sinzi kubwiriza mvuga ngo nabo muri Senegal ninjya muri Senegal nabo nzababwira ntabwo ari abo muri ntuza muri Maroc sindagerayo reka mbivugira Imana idufashe bibiliya iravuga ngo Yosefu aramubwira ngo mabuja mu rugo rwa databuja ntacyo yahabuze buriya ntacyo yari yahabuze hanyuma bari baramukebehe ese ubwo ntacyo yaburaga hari umuntu usa wari warigeze amubwira yuko akize ububata kuko bamuguze amafaranga ntacyo yari afite ariko mva umuririmbyi yaririmbye muririmbyi wa 355 yavuze ngo urukundo rw'imana yanjye ngo runteye kwikunda ngo njye ndwumva iteka ngo mu mutima wanjye aho yageze aravuga ngo nanyuzwe nawe ngo mu mutima wanjye imana yanjye araririmba ajya aravuga ngo munezerwe mushime imana mwese abazi umukiza mushime imana mwe rubanda mwese mpamvu Pawulo yanditse aravuga ngo mubibaho byose muhore mushima mpamvu yavuze ngo muhore mushima ni iyihe amanya ariko se ubu ndavuga amagambo yabasinziriza ra munyihanganira ubwo ndahanura uko kwizera kungana ishwe mbese muragira ngo ndenze ko mfite ni uku nguku ubutaha nawe uzandusha none se sibyo buri wese ni ukwe abisinzirira rwose murote neza nta kundi nagira
ariko mwene so nakubandira ajya kubwira ati kanguka kuko buriya satani ndamuzi n'umutekinisi yaje akubwira aturananiwe ugendamo gakeye n'ejo wakoze akazi kenshi nuko ukagenda gakeye ugahaha ugataha ntacyo utahanye kandi wari uri mu rusengero kandi by'ukuri mbabwiza ukuri njye sinzirarira kanobana ningera mu rusengero ashobora kubwiriza ngenda gake nuko imana izaba yabimpaye ningerayo nkumva nanjye nshobora kubwiriza nsara nabyo nzabikora burya imbaraga zikiza imana niyo ibizize kandi bizukuri buzikoreshe njye ntibindebe aramubwira ngo umva naho wansezeranira ibimeze bityo sishobora gucumura ku mana aleluya ya data yako aho sishobora byo wamba byose ntibishoboka reka mbabwira ikintu cyabaye uzi ko uwo munsi habonetse ikinyoma gifite ikimenyetso kapotifa yavuze ati ndagufata sha ye kumufata ahita amuha umwitero acaho arirukanka kiriya kinyoma cyari gifite ikimenyetso ntimukangwe n'ibinyoma bifite ibimenyetso haleluya hari ibinyoma bifite ibimenyetso ariko iyo twakomeje twihangana bya binyoma bikaboneka n'ibimenyetso bikaboneka dukora iby'Imana ishaka turi abakandida b'ibyasezeranijwe uko byagenda kose Yosefu reka mbabwire nimukanga ibimaso nimukanga mana we ubuse mbabwire ngo nimukanga ibigerageza biriya bintu murimo ni nka esanseri esanseri murayize iyo ugiye mu nzu ushaka kujya mu nzu ya cumi sibyo kugira ngo uzazamuke ibya esikari uzagereyo ni kera winjiramo ugahagarara gakeya igahita bigutegera bikakugeza aho ujya utagowe n'ibigeragezo nuko biteye birya mwanga niko bimeze mutese ubwo ushatse kuvuga iki reka mbibabwire muzi ko Yosefu yabaga kwa Potifari ariko ntago abashyitsi b'icyubahiro yajyaga bakira sibyo ninde ari kuzamuvuga kwa Farawo ninde wamwanga ibibazo ariko byatubira njye umusinjya nanga abantu bamvuga iyo mumvuze mba umusitari ego mana mwijuru yayi kumvuga muvuge bamwe muzajya mubabwira baze kureba nibageraho ndi basanga ibyo mwamvuze nibyo ndibyo biratandukanye aho ntuye hari umugore njyana najyaga numva bavuga ngo yari afite akabari ngo bakavuga ngo ni kwa nyina nakubwo mumbabare ne kumuvuga none ubwo nanzi ko ari umuntu w'umusinzi wo kwetuye rwose ugenda wirwa kubita abantu none ubukere rero sinzi ukuntu nigeze nganira n'umuntu wahabaye igihe kinini arangije arambwira atari kubwo uwo muntu bavuga nti atumva acuruza akabari murabyumva neza atari ko yahawe igikombe mu kagari kose bari be muntu witwara neza uwo muntu ateyate acuruza akabari ariko akitwara neza nabaje se ubwo abigenza ate acuruza akabari yavuze ati mva ni umugwa neza wujuje ibyangombwa nge ntanzi ko ari umusinzi ati umuntu yanyoye agasinda yabonye atari bushobore kumugezi waramuryamisha zamushiramo akamuherekeza agataha umuntu urwaye muri karitsiye akabimenya mujyana kwa muganga akishyura amafaranga yose akazamugaru uwo muntu uretse kacuruza akabari numva atari umugwaneza ntakwiye igikombe se uko bamumbwiraga mbere numvaga isura ye ariko ngeze aho ari nsanga isura ye ihabanye nuko bizagenda nimukiranuka kubavuga ntacyo bitwaye Yosefu baramukuruye rero bamujugunya mu nzu y'imbohe bagira ngo baramuhimye kumbi mu bibazo bye niho agiye guhurira n'abazamuvuga kwa Farawo muranyumva neza ngo yikubitemo rero akubitana n'abatware babiri bafunze ngo hageze baramubaza bararota barose birabacanga arabaza ati se ko mufite ibibazo ati twarose abagabo se mwamwe muterwa ubwoba n'inzozi ati none se ko tutazi icyo bivuga ati nimumbwire imana sizisobanura se abatangiye kuzisobanura reka nihute ngamare kuzisobanura niko bibiri ivuga baranatandukana wari gupfara apfa wari kubaho abaho aranamubwira ati wowe rata nugera uzanyibuke azamwibuka avuge ngo iki ariko iminsi igeze haleluya Yosefu agejeje ku bintu imana yashakaga ko akora bingahe byose ibyo yagombaga gukora bigezweho hanyuma agera kwa Farawo asobanura inzozi bibiliya ivuga amagambo akomeye ngo Farawo afata impeta ayikura mu rutoki njya nicara nkatekereza Farawo
akura ino impeta mu rutoki ayihereza Yosefu ahantu Potifari yari yicaye nibiceri bye wende umugore ashobora kuba atarahari muri iyo nama ariko nimurebe Potifari yicaye nk'umuntu urinda ingabo za Farawo nta jambo afite Yosefu ariko mana Yosefu asohowe mu nzu y'imbohe ntagombye kubanza guhabwa amahugurwa na training baramusohoye bamuhaye impeta ngo niyicare kandi Farawo aravuze ati jyewe genyine ni njye nzagusumba abantu bose bazaba uzabagaburira ni wowe uzajya za viza n'abazaza guhani wo zabahahira umuntu azajya ahinga umutegekere ibyarya ego mane mwijuru ni murebe Yosefu njya mvuga ni mu murebe ahagaze ashimira icyizera agiriwe mu nama Potifari arimo wamwiguriye ibiceri iyo yose yari inzira nyora mu misozi nyora mu mataba aho hose niko arushye umutima yasaba Uwiteka kugira ngo afashe Uwiteka nawe ntatinda kunyuba iminsi irahita bene se baza guhaha baje Yosefu arabamenya aravuga ati rirasohoye tu ngo barebe nimurebe uyu mugabo wariye byayobotse bamuheruka ari agasore katarayobokwa katagira ubwanwa kakira akantu ka feke karaho ngaho bavuga ngo ntibizemera ibyo bavuga ngo ntibizemera bizemera wowe ihangane ukora ibintu Imana ishaka uzarebe ko ibyasezeranije utabihabwa arabareba akajya abona Rubeni akabona Ramuzi akabona Simiyoni akabona Ramuzi akabona Lewi akabona Ramuzi akabona Naftali akabona Ramuzi akabona Gadi na Dani arabona ati ndababonye we ngo bagera aho ngaho babazaniye aravuga bati tuje guhata muri bande tuvuye mu gihugu cy'i Kanani ko muri aba ngo bikubita hasi bati ni ukuri n'ikimenyimenye ubu turebe turi abavandimwe twavutse turi 12 umwe inyamaswa y'inkazi yaramuri ati icyo ni cyo kinyeretse ko muri aba tasi ngo barongera bikubita hasi sinzi inshuro yabikoze ariko agira ngo arebe ko byemera barubaraye cyangwa baranze wakwemeye ibyo urimo ko ari byo birimo bikujyana aho ujya ikibazo ko ari aho ngaho ko ariho ubyangirije ugiye usambana ugiye ubesha ugiye wibona ko wanze umuhamagaro ngo barakuvuze ukanga iby'Imana igutegeka uyu munsi ntabwo ubayeho uri mburamumaro mu rusengero ntiwaretse imirimo y'Imana Imana irabiguha igucoki naje nsose dusenge harya na se yarubaraye kangarukiraho munyemerere munyihanganire mvuga kandi ka gatatu dusenge muranyumva ibibazo byose mufite abantu bo kubikemura n'ubundi nimwe ibintu mutegereje Imana izava hehe ntazi iyo mudatunze ntizaza muranyumvise ariko uko wajuru urucantege ubu ndimo ndabaca intege mwaba n'ubundi ntazo mufite ariko Imana ishimwe n'uwaba atazifite yumvise aya magambo yazibona Bibiliya ivuga mu gitabo cy'abacamanza reka mvuge igice cya gatandatu Imana Abisirayeli baragomye banga iby'Imana yabategetse mwibuke ko ibavana mu Egiputa yarabwiye ngo nimujya mu gihugu mujyamo hari ibintu mugomba kuzirinda icya mbere muzirinde imana z'abanyamahanga icya kabiri ntimuzabashakemo nabo ntibazabashakemo kuko nimubikora imitima yanyu izoshywa ubwo ibya Salomo nabyihoreye reka nivugire ibyo kwa Gideyoni bakora ibyangwa n'amaso y'Imana basenga imana z'abanyamahanga bamaze kuzisenga imana izana b'abanyamahanga barabakubita babagirira nabi imyaka 7 bageze ngo batakira uwiteka icyo yakoze murakize yaragiye ashaka gahungu ngo ko kwa Yowasi gatoya kari aho ngaho ngo kagahererezi irakareba ngo igasanga gasekura ingano munsi y'umwero wo kwa Yowasi wagerangije amubwira ati uwiteka ari kumwe nawe wa munyambaraga ndaravuga ati se niba ari kumwe natwe ari hehe ubundi wowe wakubaza ati Imana iri kumwe nawe wowe ntujya wibaza uti ubundi ubiri niba ihari se iri imirimo itangaza iyo basogokuruza batubwira hehe mbarangije aho ati
Uwiteka yaradutaye yaduhanye mu maboko y'abamidiyani ngo batugirire nabi. Ngarangije ramubwira ngo genda ukwizo mbaraga zawe genda ukize Abisirayeli maboko y'abamidiyani. Gideyoni aravuga ati ya urayobye. Iwacu turi kwa Manase. Icyakabiri no mu nzu y'iwacu aho mvuka ninjye muherereze. Wayobye rero aho ushakira umuti ntawe uhari. Reka nkubwire ukuri kose nuwimvira Imana nuyihangana ugakora iby'Imana igusaba uzaba uri umukandida wo kuva mu rwego urimo ujya mu rundi rwego ugira ngo n'Imana izagutara urutabibereye kujyane. Oya izakujyanisha y'ibyo ukora. Ibyo ukora nibyo bizakuzamura bikwimura aho wari uri sifa kwa Mungu biguteze intambwe bikwigiza ahandi hantu. Umumaro wawe ni uzakuvana aho uri kubera yuko ukenewe uwo mumaro uzakuzamura mu ntera ujyanwa ahandi hantu. Ariko niba ntacyo maze naho uri wari ukwiye kumanuka hasi ho gatoya. Ariko umuntu waje ko numva afite amahane. Tamahane mfite n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Gideyoni ngwangije avuze ko ntacyo yabakirisha. Marayika avuga ngo sinjye ugutumye. Genda uzanesha Abamidiyani nk'unesha umuntu umwe. Ijambo ry'Imana rero rigira imbaraga. Uko yabimubwiraga niko yiyumvagamo akanyabugabo. Aravuga ati oya wigenda reka mbanze nzane amaturo. Aragenda yazanye ngo ayatungaho inkoni imuri ruva mu ijuru. Gideyoni aravuga ati yewe ati mbonye Imana. Haleluya mbonye Imana. Ngo arataha agitaha umva urugendo rwo gutsinda Abamidiyani. Icya mbere ngo Imana iramusura amubwira ngo agende usenye igicaniro cya so yubakiye wayari ufate imfizi ya so n'indi ya kabiri imaze umwaka imyaka irindwi hanyuma ugende wubakire uwiteka igicaniro nurangiza utambe igitambo. Mwaba ariko rimwe mureke tugaruke tubitekereze twe kubifata nk'ibintu by'ikigare. Ufite umwana ukamutoza umuco ejo ukabona afite undi ntugira ngo yarasaze. Noneho Gideyoni yari Imana ntiyari imubwiye ngo agandire se gusa se asa naho yari umutware. Nusoma bibiri uzasanga yari nk'umutware kuko Imana ye yari yarubakiye yasengwaga na karitsiye yose umudugudu wose ubwo yari yoroshye. Gideyoni ikintu agiye kuvuguruza ni icyubahiro cyase agiye gukuraho. Harya Gideyoni biramuryoheye ariko ngo aravuga ati niba ari inzira yo gutsinda Abamidiyani ndihangana. Imana ntiyamubwiye ibizakurikiraho. Ntabwo yamubwiye ko Abamidiyani barara bapfuye yasenye igicaniro ahubwo yamubwiraga ngo simba guha. Gideyoni rero icyo ashaka arashaka Abamidiyani bavuye mu biganza by'Imana. None kugira ngo abageho birasaba ngo akore ibintu byose Imana imusaba. Aragiye rero ngo nijoro aragisenya igicaniro arakirimbagura arakirangiza yubakira Uwiteka igicaniro nk'uko yamubwiye. Ashera yari yatemye azigira inkwi afata za mfizi za se ebyiri batamuhaye atasabye arazitwitsemo igitambo arataha ajya kuryama umwana w'umuhungu ati ndabikoze nzaba ndeba ibizakurikira ariko icyo nkeneye ni Abamidiyani. Haleluya. Ariko wowe icyo ukeneye ni icy'ubundi waje gusenga ukeneye iki? Njyewe icyo nkeneye ni ukuvana Abisirayeli mu maboko y'Abamidiyani ni icyo nkeneye. Bukeye ngo barahurura ntabwo igitangaza ari uko abo ushaka gukiza aribo bazakurwanya. Kandi mpamvu Satani aba yatangiye kugutinya babona udasanzwe umuntu wavuganye n'Imana badasanzwe. Bibiliya iravuga ngo arangije rero Gideyoni baraterana bati nasohoka apfe. Ise ngo arasohoka aravuga ati se umuhungu wanjye arazira iki? Ati yasenyeye bayari yande se yahindi twasengaga wubakiye. Aravuga ati se bayari ni iki? Ati ni Imana. Iyiba Imana se bayisenyeye yagiye wiburanira napfe yijya kuba Imana. Biriya bintu mushigashiga biriya bintu mushigashiga ni ukuri nta biriho ntacyo bizabamarira. Bya bindi byo gushigashika iby'ibisekuru by'iwanyu ugashigashika iby'ubwoko bwawe ngubwo ubushuri butatu wize ngaho gukomera kwa bene wanyu shigashika senya niba Abamidiyani uzabashikira. Igihe mba mfite n'ikinyemera kuvuga ibintu byose reka ngarukire hafi arababwira ati ni ukuri jyewe niba
ari imana bayari nirwane yewe ishwe wari abantu bahagaze kuri bene wabo ngo barakomeye ngo yango sinajya nkora ikintu ngo runaka atakemeye kandi warangiza ngo imana izagusubiza genda mwene wanyu ngo agusubize sibyose siwe wumvira Imana warayisuzuguye ikubwira ibyo ukora uraryanga none urashanga igwa ibyo yagusezeranije wagiye mwene wanyu ngo akabiguha Bibiliya iravuga ngo Gideon Imana ihita imuha ku mwuka harya wujujwe habaye iki reka aho marenge nzahavuga ubundi imaze kumuha umwuka yarazi inzira zo gutabara inzira wibwira asize imana yibwira ngo atumira bene wabo bose ngo baraterana bamaze guterana babaye nk'ibihumbi nakwita 52 hari cyangwa se 42 aho ngaho nuko 32 bibiliya iravuga ngo baraterana bamaze guterana Gideon aravuga ati rabampaye tu ariko agiramo akantu kaka batereka ajya gusaba ikimenyetso aragisaba muzabisome amaze kukibona imana yamubwira ngo rero ngo uhaye ikimenyetso nanjye hari icyo ngusaba aba bantu muri kumwe ni benshi barakabije rwose ntureba uyu mubare ngo ugire ngo ni intwari icya mbere ni abanyabwoba aba kabiri bafite impamvu aba gatatu ni ibihararumbu mbese bazirarira nta kindi Gideon babwire batahe ari nkawe mugaba w'ingabo kandi abamidiyani bari bazwi umubare mureka mbabwire kandi bari bongeye habamareki muri bigutera ntibizaneshwa n'imbaraga nyinshi imana izizabitsindira zise ikigusaba ni kimwe ihangane ukore ibyo imana ishaka bibiliya iravuga ngo Gideon arangije yagiye gusa naho ahinyuza amagambo imana ivuze iramubwira ngo agende ubabwire ngo ufite ubwoba natahe icya kabiri umuntu warambagije umukobwa akaba atararongora natahe icya gatatu wahinze uruzabibu akaba ataranywa vino yarwo nawe natahe uzi ko Gideon yagiye kubona akabona 20,000 muri 322 babasha baciyeho baratashye bagiye kurongora abandi bagiye kurya uruzabibu abandi bifitiye ubwoba reka mbabaze abasigaye ni bande ni 10,000 birimo abantu batagira uruzabibu mwanyumvise batagira uruzabibu n'umuntu ureba inkuma akagira ubwoba ugatishwe nanjye sindiho abandi ni ibihararumbu hari abantu bakora ibintu bashaka icyabica Imana yamubwira iti nabo baracyakabije Gideon bajyane ku mugezi mbakugeragereze ni abantu bafite imihamagaro ariko batajya bishimira ibigeragezo byayo umuvuga ati ndabishingukamo kagira ngo ni ikintu bari barafashe bashingamo none babonye imbaraga zibishinguramo ishingukira n'ubundi bagushinzemo ntabikubamo Gideon ngo abajyane Imana yamubwira ngo bazajya baja bagira ujye ubashyira ukwabo abanywesha amashyi bashyira ukwabo hasigara abahungu 300 ariko nabo batagira uruzabibu nabo batashobora kurambagiza ariko bategereje Imana haleluya imitima yabo tuvuga ngo nzajya nkora uko Imana inegeka bwakwira butakwira yantabara itantabara nzarinda mpfa ntikuyeho kuba inyangamugayo nzakomeza nubaha Imana ibyo izambwira nzabikora kugeza igihe izashima umutima wanjye haleluya abakomeza 300 rero Imana irabatoranya bashyira hari itiramo gita bangaba abandi nibatahe hanyuma bangaba ni muzajyana reka mbabwire mwabarokoremo iyi ntambara iroroshye iyo umuntu yihanganye agakora ibyo Imana ishaka iyi ntambara iroroshye Imana ikubwira ibyo utabona ariko yibireba Imana ikubwira ibyo ubona bidashoboka ariko yizi ko bishoboka umutima wawe nukomere ihangane ukora ibyo Imana ishaka amasezerano aracyahari sifa kwa Mungu Bibiliya ivuga ngo Gideon n'abagabo 300 badafite inkota badafite imiheto badafite imyambi n'amacumu ba
bajyanye bafite ibibindi n'amakondera nimuri bose bifashe impungenge ntibaza urugamba uko riri urugende bose bari bagiye kurwana urugamba bwa mbere urugamba rw'ibibindi n'amakondera nimuri izo ntwaro bwari ubwa mbere bazitwaje ariko Pawulo yandikira Abakorinto aravuga ngo nubwo tugenda dufite imibiri y'abantu niturwana mu buryo bw'abantu n'intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu ahubwo ku Mana sifa kwa bugu zigira imbaraga zo gusenya ibihome ngo dukubita hasi ibintu byose byishyire hejuru kurwanya kumenya Imana ngo twarangiza ngo tugafata mpiri ibitekerezwa mu mitima twarangiza tukabigomorora Kristo reka mbabwire ikintu cyanejeje ubu mwirirwa mwiburushya barakore akore mwaretse tukari kubujije mumbabarire mbivuge gutyo ubu murenda kuzashwanyuka mana duhe imbaraga mana duhe imbaraga mana imbaraga harya urashaka ikamyo urashaka ibiro bingahe by'imbaraga icyo kintu usaba wahereye mu myaka ingana kuri ugisaba n'uyu munsi ntacyo ugira urashaka imbaraga zingana iki uzazipimisha iki iyo umuntu asabye imbaraga Imana ibirangije kuzimuha ikizakubwira imbaraga kuzifite ni igihe uzagera mu cyo wasabiraga imbaraga mwanyumvise neza niba usaba Imana imbaraga zo kubwiriza nta termometero cyangwa se nta gipimo kizazipima n'icyo uzaba ugeze imbere y'amateraniro none imbaraga zo kubwiriza ntazo naje mfite nzivanye nasabye Imana ngo ibane nanjye mwese ubu ntiri kumwe nanjye mwese mwagira ngo nikorere izo mbaraga ndi ngorofani ndi iki imbaraga z'imirimo y'Imana ziba mu mirimo y'Imana reka mbabwire uko Imana yabwiye Gideyoni yaramubwiye ngo genda ujye mu rugero rw'Abamidiyani wumve ibyo bavuga hanyuma ugire imbaraga imbaraga arazivana he nihera ni mu rugero mu murimo Imana igutegeka gukora ni naho imbaraga yazishize wowe ntiwashobora kuzitwara haleluya Imana yarazigutwaje zikubikirayo icyo gusaba ni ukujyayo murimbyi yaravuze ngo icyo umwami Yesu ashaka ni ukugendana nawe ngo yikirize niwe wenyine uri bwikirize uwukeneye ni wowe emera mujyane ubwo waretse kubwiriza ngo nta mbaraga ufite unese ubundi urazishaka ngo uzigire ute iwawe mu nzu ko nta bubwiriza bahari urashaka ngo uzijyane kugira ute nuweze urashaka kuzijyana guteka ibirayi izo guteka ibirayi urazifite izo kujya kureba imyenda mu isoko urazifite izo kubwiriza uzazisanga mu materaniro izo gusengera abarwayi uzazisanga aho bari imirimo mwayihagaritse ngo nta mbaraga mufite Gideyoni ngo agezeyo asanga ngo abagabo babiri barose mwaravuga ati naraye ndose iri joro ntiwarose ute ati narose irobe rya seyiri riva mu rugero rw'abaheburayo ati narirebaga riraza rikubita ihema ryacu ati rigwa rigarame undi ngo agiye kumva aravuga ati yababa we ibyo se ntabwo uzi icyo bisobanuye ndatereka ta ati yo ni inkota ya Gideyoni mwene Yose umwami Yazeri uwiteka yamutugabije ngo aturimbure Gideyoni aravuga ati ndarwana n'abantu bapfuye uziko ukugenda wihanganye ukora iby'Imana ishaka sifa kwa Mungu uziko bya bintu ubona nk'imisozi bigenda bipfa buhoro buhoro haleluya mwibutse amagambo Rahabu yabwiye abatasi Yosuwa yari yohereje murabibutse ko abwiye atunga igihugu warakijyanye kera ni icyanyu n'abantu natwe twese turabizi ko Imana yakibahaye ahubwo muzanyibuka nimuhagere Imana yarabiduhaye ariko ikibazo ni ahantu wicaye uguma aho uri ntiwahaguruka ntiwanyura mu nzira Imana igutegeka ndaje soze dusenge Gideyoni ngo aravuga ati ba bantu barapfuye kera ntibariho barapfuye ngo arangije aravuga ati sha nimugira ikibazo umuntu wese yikorera ikibindi cye nikondera n'urumuri ijana mucaha n'irindi ijana mucaha n'irindi mujye hariya hanyuma nge ndahagarara hirengeye uko nzajya ngenza
ariko namwe muzajya mugeza biroroshye uko Kristo agenza. Haleluya! Ariko nawe ugenza biroroshye, ariko kugira ngo bikunde ugomba kwihangana. Ego wabatinyutse ibyago byose, naza kurikira umwami Yesu ntacyamurekesha iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Ntazacogozwa n'inshamugongo, ariko zizaba zihari, zizaba zihari. Abazimubwira nibo bazakwa, abanzi be bose ntibamugarura. Reka mbabwire, biravuga ngo Gideyoni yaragiye amena ikibindi n'abandi bamena ibibindi 300 ngo arangije azunguza urumuri, bazunguza muri 300 avuze ikondera, bose bavuze amakondera 300 ngo arangije. Baravuga ati inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Umva inkota turwanisha ntabwo ari iy'abakuru bawe, si iy'abene wanyu, si amashuri wize, si n'izina bakwita, ni inkota y'Uwiteka. Kugira ngo inkota y'Uwiteka ikore, hakeneye n'izina ryawe nyuma yayo. Haleluya! Hakenewe n'izina ryawe. Ikintu cyabuze rero, impamvu utinze hariya, inkota y'Uwiteka irahari ariko izina ryawe ntirihari. Izina ryawe ryarabuze, ntirihari. Zoza, reka mbabwire ko Imana idashishikajwe no gukuraho ibibagerageza. Ibibazo byanyu ntacyo bitwaye Imana. Ariko uyu muntu noneho narinzi kiri bubirangize, ntabyo iri burangize. Ihazabura intambara, ntabwo amahoro azahora, keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibya. Ugende ku muhanda urasanga hari abantu basambana. Impamvu hariho abasekirite ku bipangu nuko abajura bahari. Impamvu ubona abapolisi barara ku muhanda nuko abagizi ba nabi bagwiriye. Ubwo rero kwirira gushaka ko intambara zishira, kereka n'upfa. Ubwo upfuye irabizirangije. Abantu bashaka ko ibirangiza nuko biri bugende, nuko muba mutakiriho. Ariko umuntu wese ukiri mu isi afashe igihehe mu ntambara ni mu birori, n'iminsi ye ni nk'iyukorera, kimwe kizavaho ikindi kiza. Ikintu Imana cyishishikaje ni iki? Nuko tuba hejuru y'ibibazo. Haleluya! Ya, nuko turusha ibibazo intambara. Nuko duhanura ibituza guhanura bigihari. Nuko dukundana abatwanga bagihari. Nuko dukora imirimo y'Imana ntawe ubidushimira. Nuko dukomeza imirimo. 385, menya ntazashobora kubwiriza ngo nge ndangiza ntamuvuze. 385 igice cya kabiri yaravuze ngo murwanyi we ngo mbwira nawe ngo nsubiza yitonze ngo dore urugamba ruzashira, guma mu ntambara. Umva amagambo yamubwiye, ntubabare. Yamubwiye ngo ntababare kubera iki? Hari ibimubabaza. Amubwira ngo ariko birenze amaso, ugende hejuru yabyo, byigufata umwanya, birenze utere hejuru, ugende hejuru yabyo, ufite kwihangana. Haleluya! Umva ijambo rikomeye, ntureke imirimo yawe. Niki cyakurekesheje imirimo? Ntureke imirimo. Hirya y'imirimo tuzabona sifa kwa Mungu, igihembo hirya y'imirimo. Ariko imirimo tugomba kuyikora dufite ibitubabaza. Mu mwanya wo kubabara tukahasimbuza kwihangana, hanyuma kwihangana kukadutera gukora ibyo Imana igize gute ishaka. Sifa kwa Mungu, tugasingira ibyasezeranijwe. Imana nibaha umugisha. Munyemerere soreza ahangaha dusenge. Tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana. Tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana. Nari ndimo mvuga ngo kuko mukwiriye kwihangana, kugira ngo nimumara gukora ibyo Imana ishaka, ibyasezeranijwe birahari. Bakobwa, ibyo Imana yakuvuzeho niba tutarabikubonamo ntabyo uzabona. Mwababyeyi, ibintu Imana yabavuzeho, niba nta muntu urabigusabira, nushaka kurekeraho gusenga, usengere gusa nabyo. Muranyumva neza? Mwabagabo bagenzi banjye mwe, ibyo musaba Imana niba mudasa nabyo ntabyo muzabona. Nabonye umuntu ubu ngubu, reka mbabwire, Imana ikubwiye kuzaba gitifu w'umurenge, urabyumva? Uzahite wicara ubanze wibaze icyo gitifu aba yujuje.
numara kumenya ibyaba yujuje ujye kubishaka numara kubibona ubwo amasezerano azabagiye gusohora ako muranyumvise kwera ko gitifu ubu agomba kuba yarize kaminuza yego nubwo byavugwa n'Imana rero ntabwo uzaba gitifu ntayo ufite ubwo uzategerezwa kugeza igihe uzayigira nutayigira uzapfa baguhamba Imana igikiranuka kuko waraka kugira ngo Imana isohoze ibyo ushaka kuba byo muranyumvise niba Imana yarakwemereye kuba umushoferi ntuhaguruke ngo ujye kwiga amategeko y'umuhanda ngo Imana igushyigikire ushakishe udufaranga ujye gukorera perimi uzapfa utabaye umushoferi kubera ko ibyo wagomba gukora ntabyo wakoze badamaze niba mushaka kuba ababyeyi mwitoze kuba abagore mumenye uko umugore mu munyarwanda baho nimumara kuba abagore umuntu akureba akabona wabamo umugore aba babyeyi bose bazajya bagusengera bavuga atari ko mana runaka koko yarakwiye kubera iki kuko urabereye rwose ariko niba abantu bose bakureba bakareba hirya bavuga batayiwe uzashaka uyuwe Imana izamurengere Imana izamurengera ataragushaka none se sibyo niko bimeze tugiye gusenga Imana nicyo usaba Imana banzube nk'icyo Imana ishaka munyemerere nsoze kandi ngewe ubundi murabizi musigaye numva nabwira abantu ariko hari igihe nsoza mbuze icyifuzo kubera ko ubu nimbabwira ntimuhaguruke dusenge murahaguruka ni byiza dusenge ariko ibintu mvuze byose ntabwo ari ibisengerwa muranyumva neza ntabwo ari ibintu dusengera ngo bize ni ibintu duhaguruka tukajya gukora none nudahaguruka ngo ujye gukora ubundi ugira ngo kugusengera kwanjye birakumarira iki Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo imigani y'abakecuru n'itere y'Imana ntukayemere ahubwo witoze ndagiye ashaka gusengera abantu bashaka kwitoza niba tugiye gusengana abandi bo nimushaka mujye mwibyinira mutereza haleluya nacyo bitwaye ariko nta nicyo bimaze yego nta nicyo bimaze nimwitoze haleluya nitoze kubaha Imana reka mbabwire ikintu cyanejeje yavuze ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri biki ariko kubaha Imana ufite isezerano ry'ubugingo bwa none ibiryo birahari imyambaro irahari amazara ahari imigisha irahari Imana yarabitwemereye ariko si ubwa none gusa n'ubundi buzaza nabwo ngaho nimuhaguruke dusenga Imana abumva bagiye kwitoza tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana ufate icyemezo ni byiza wihanye kandi no kuwa kane warihanye sibyo rata buriya kuwa kane ntiwihanyera niba warateraniye ahandi hantu buriya n'ejo wasanga barihanye ahandi uziko no kuwa mbere buriya wihanye ahandi no kuwa gatatu waratuye no kuwa kabiri ariko uratura rata ariko ikibazo uratura umubi ntiwabivamo none ko wigumyemo ubwo amaherezo azaba yayo kumeze nk'ugenda kwa kundi umuntu agenda hamwe ubu uzajya ari ujya renga urwego rwo kwatura ugere ku rwego rwo kunesha haleluya renga urwego rwo kwirirwa uvuga ibyaha ariko undi ibyo byaha uhora uvuga jyewe unyaturiye gatatu nakwirukana ubwa kane nakubwira ni rereka nguhe umuti akugira ngo uzagaruke kunyaturira uzajye mu cyumba maremo iminsi itatu utari utanywa ubwira Imana ngo nkize iki kintu nibyo uzabishobora naho ibindi byo kwirirwa umbwira ngo nsengera ararara ariko ubwo urumva ko kazi naza agashobora ngusengera uyu munsi usambane n'ejo ugaruka wasambanye n'ejo ubundi ugaruka wasambanye ubwo amaherezo azaba yahe ariko ubundi reka nkubaze wa mukobwa we usambana utyo murashaka umugabo ubwo uwo mugabo we ntazaba yaragowe umugabo uzashaka umugore w'abagore w'abagabo benshi ubwo urumva ko kazi azagashobora niko ye wamenyere kurya ihene waguriwe na runaka inkoko waguriwe na runaka inkwavu z'abandi warazimaze nurangiza ngo uzabona umugabo ntazo yabona rwose iyo nda nta wayihaza rumwe uzigumire muri icyo cyiciro kereka nubanze ugakira ibyo bintu reka ibintu mbabwira ndabizi we imyenda wambaye n'abantu bayikuguriye ntiwamenya amazina yabo
ubwo urumva umugabo uzashaka umwe azagura imyenda nk'iy'abamotari n'iy'abashoferi n'iy'abacuruzi baguha yose, urumva ibyo bintu azabishobora, wabanje ukitoza ukagabanya iyo nda yawe nira rufite, wamara kubyitoza Imana nayo ikabona yagira ibyo gukorerara. Muragira ngo ibintu ariko ibintu dusaba Imana muragira ngo bizagende bite? Aha, reka twisengere nitahire. Niho mba mbabone, reka mbibabwire. Niko mama, ikintu gitumye usenya niki? Cyukwirirwa ureba abandi, hari urugo rusa n'urundi. Ngo abandi mama, na abandi nyine. None se abandi bashatse umugabo wawe? None se ureba wowe ubundi? Reka dusenge muve mu by'umurimo ko mwabagabo sanundi twese turwana intambara za ntanuzasa nundi. Imana ishaka kunyurwa n'ukuri, hanyuma ugakora ibyo ishaka. Numara gukora ibyo ishaka izakuvana mu rwego rumwe ibona urundi rwakubera narwo iri gushiremo. Niwe ntushobora no kuyobora urugo rwawe ngo urashaka kuyobora akagari, ngo urashaka kuyobora itorero, ubwo se wariyobora ute? Bene wanyu nturashobora kubabera urugero? Nimwihangane mukore ibyo Imana ishaka. Imana ishobora byose. Turagushima kubw'ijambo ryawe, kandi tugushimiye ko utugiriye ubuntu bukomeye tukumva amagambo yawe. Ndagushimiye. Urabizi neza ko inzira tunyuramo ari inzira igoye, inzira irimo intambara, irimo amakuba, irimo ibyago, nta yindi wigeze uharura. Iyo niyo wemeje, uririmbye yarabiririmbye, aravuga ngo nta yindi nzira tuzabona, nta yiriho haba n'imwe, ni ukuri inzira ijya mu ijuru, ni inzira y'umusaraba. Niyo mpamvu dusenze rero. Bene data bahagaze, nanjye ndimo, dukeneye gukora ibyo ushaka, ariko dusanze kugira ngo tubikore, ariko dukwiye kwihangana, kandi dusanze kugira ngo twihangane. Kwihangana ni imbuto y'umwuka, ntabwo ari imbuto y'umubiri, ntabwo ari ibintu ababyeyi bigisha abana, ni ibintu bituruka mu mwuka. Niyo mpamvu dusenze, turi imbere y'amaso y'Imana. Aba bakobwa bahagaze imbere yawe, nibuzuzwe umwuka wera, abagabo nibuzuzwe umwuka wera, abagore n'abasore nibuzuze umwuka wera. Iri teraniro turarisengeye. Mana yo kwizerwa, mana ikiranuka, mana y'ubuntu bwinshi, ivuga bikaba, itegeka bigakomera, ihindura ibyanze guhinduka, irwanya bibone, abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Mugabo utegamirwa n'inkozi z'ibibi, intwari mu ntambara, byiringiro by'itorero, sifa kwa Mungu. Imana yacu bwite, Imana yadutoranije, Imana yatumenye kera, Imana yadutekerejeho, Imana yatuvuzeho. Ariko mwami kitugoye, kitunaniye, watuvuzeho ibyiza, ariko twe twananiwe kuba beza. Watuvuzeho ibikomeye, ariko twe twananiwe gukomera. Watuvuzeho iby'ubwenge, ariko twananiwe kuba abanyabwenge. Uwiteka we, iri teraniro turasenze ngo tugenderere kubw'imbabazi zawe, tugenderere kubw'ubuntu bwawe, tugenderere kubw'umurava wawe, tugenderere kubwo gukiranuka kwawe. Mana yo kwizerwa, mana yo kwiringirwa. Utugirire ubuntu muri iri teraniro, Mana ihoraho, utugirire ubuntu iri teraniro. Yaje kugushaka. Ntuduhishe mu maso hawe. Mugambi dufashe n'ukwitoza. Abari abanyabinyoma nibareke kuba abanyabinyoma, bashyigikire muri urwo rugendo. Abibaga ntibashaka kongera kwiba, bashyigikire muri urwo rugendo. Abasambanaga ntibazongera gusambana, bashyigikire muri urwo rugendo. Abibonaga babiretse, bashyigikire muri urwo rugendo. Abanyamagambo bahagurukijwe no kubisiga, bashyigikire muri urwo rugendo. Abanyashari barabiretse, bashyigikire. Uwiteka, ohereza imbaraga z'umwuka kugira ngo babashe gukora ibyo ushaka, maze bazahabwa ibyasezeranijwe. Turagushimiye kubw'imbabazi zawe,
izina ryawe nirihabwe icyubahiro ku bwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha. Yesu mukiza wanjye umvuko bwanjye suwe ubwo genderera abandi nanjye ntusige. Tukiri muri ako kagame ngiye kubasaba ikintu cyoroshye ariko kinakomeye. Munyemerere tukaririmbe, tuze kuririmba n'igitero cya mbere. Umuntu wese ahumirije akurura iyo nsengesho dukurikije amagambo twumvisha arakomeye. Mu buzima bwanjye ntago njyewe y'umuntu, nubwo tuba twavuze ngo yigishe iki gihe, iyo mbona umuntu ari kwigisha ibintu bikiza imitima y'abantu mba numva nta moderanje. Kubera iki? Niyo twakumva umwigisha umwe ariko tugatahara aho tuvuye naho tugiye bikiza imitima. Haleluya, asifiwe. Se murabyumvishe? Mwebwe namwe muremera ko ari byo? Kuba twanyuza hano abigisha icumi ariko nimureke imitima yacu ibohoke. Dukeneye ko Imana itugenderera mu magambo menshi yavuze waburamo iryawe. None munyemere tube nk'abahumiriza dukurura ako kantu tukaririmbe dushyiraho n'igitero cya mbere. Gusa ndagize mbabwira icyo dukurikira. Yesu mukiza wanjye umvuko bwanjye, Yesu we ukugenderera abandi na Yesu we Yeah, bye.
Yesu uri mwiri teraniro Yesu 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 we Abandi Na for la pepa sikipa na jenu si munwese na seng mana turagushimi Sipali walika, walika peko toko tipa, sika moni ngali ma. Tali wa sika moni ngali, deso tetifoti kamome posika. Turagu chana ye! One people, separi oneta sika mo. Lai bele o sika memo tikita. Kujendele la bandi. Nusige mudugudu wa sejemu. Hukujendele la bandi, nusige wababje imashe gusenga. Hukujendele la bandi, nusige wabagawa batera ni hangaha. Hukujendele la bandi, nusige wasore washa mngiri tewa nilo. Hukujendele la bandi, nusige wakobga wali hano. Hukujendele la bandi, nusige wabuga utumga. Hukujendele la bandi, hukujendele la bandi. Hukujendele la bandi. Hukujendera abandi abari hano bagendere hukujendera abandi imitima yacu isure hukujendera abandi natwe dukoreho hukujendera abandi tuvi mu meko yawe hukujendera abandi tubona amahoro mu mitima hukujendera abandi Shalesile weria Ode bini ni masando dide Holy ya Simon de takile we Haya siko sabone pipo sima Shayele po sando de mene weria Haa Sone bele kola mini asema Turagushimiye Imana. Turacyateze ibiganza tugushimira ibyo ukoze. Ibi biganza tuzamuye tugushimiye ineza yawe. Tugushimiye imirimo n'ibitangaza ukoresheje umukozi wawe. Ongera imperezo yiwe uyuzuza amavuta. Ongera urwabyo rwe urwuzuza amavuta. Ntabwo tureka gusenga. Ndahamagara imbaraga z'umwuka wera. Ndahamagara imbaraga z'umwuka wera. Ndahamagara amaroko y'Imana akora. Ndahamara guhinda umushitsi kwishe. Ndahamagara igitinyiro cy'Imana. Wabwiye ijambo rikomeye cyane Maria, uramubwira ngo imbaraga zisumba byose zizagukingiriza. Izi mbaraga zikingiriza ababyeyi. Izi mbaraga zikingiriza abapapa. Izi mbaraga zikingiriza abasore. Izi mbaraga zikingiriza abana bato. Reka abana bacu bari ku ishuri. Imbaraga zisumba byose zibakingirize. Reka imbaraga zikingirize business. Reka imbaraga zikingirize urubyiruko. Reka urubyiruko rwacu rube amahoro. Reka imbaraga z'Imana zikingirize iri teraniro.
icyumba cyo kuwa mbere twongera tubona imbaraga z'Imana, twongera tubona umuriro w'Imana. Rataki ena sandemo ko testi pitika Penayo sanse enoho nemala Shandela kota pestika sonema Periaze ne taki ta de dobe foria Mangasi kano taki enoma holai Shawe taki ni enai Omuriru muriru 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 Ariko ndabani mwuka wera hanga aha Ndabani mbaya Ndabani mbaya kazi imana muriri tera nilo Aba kunzi wa musa wani mahaguru katuzachi ile Ndabani mbaya kazi imana muriri tera nilo Ndabani mbaya yuzu ndabani mwuka wera Mana tuachari mbe yawe senga wise njera Jusengu koma mashi, jusengu koma mashi Mana tuagushimie Mawazi za waziri utabija ose Uri imani vuga vikaba Uri imani teja kariga komera Iwa aguru chana hao kuichaza Iwa aguru chana hao kuichaza Najirama mwaheleze mungo Jendu hajere Inga nizimitari mili inganie Shirihezo kumbara kazi nivarguanya Kule timbara kazi za madaimoni za varguanya Na tepa keso ntepe keste fose Pere ya sonema andewe takota pefo Penezo neko tepi kaso manga dry Chakane takita Na chichi tukuriziriko Na chumuka wakarande Na chumuka winyati Niru kanimbara kazi za hefu Niru kanimbara kazi za konikoni Na kule tumuka uchene Jenda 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 Go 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 Right now Right now Get out Right now Get out Right now Get out Get now Get out Jenda Pere sate pifo Harakobga ni babohoke Harabama ni babohoke Harana bachu babohoke Urubjiru karwatu babohoke Imbaraga zarizi tuboshe Imbaraga zibjaha Imbaraga zimyuka miri Ituru kama muryango Nyuka ituruka muri famiye Imbaraga zatu base Imbaraga zitubuza gutera imbere Mwukubanga militera mbere Mwukubanga militera mbere La la baneta keta prakestifo Go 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 Karande mu muryango umurimbyi yaravuze ngo uzaza ucuwe umugozi uzaba umboshe umutima nezezwa no kugukorera ne aya sipa pendeze kote prestifo Periaza neta kini shanso Menia dekande brai hidima Tukabuga tuzibichi wa chumurijango Tuzibichi wa cha famiye Tufa ongezi na rijawari haugi chuba hilo Yakubuga amibuga wa rumanu chile muri tera nilo Umonuwe sabani baraka zawe Ichuba hilo chawe chibe Tukuramburi ya mamoko Jehova Zamuri miganza rijawe hejuru Kadotele haleluyesha tukabili gata tuchane Mani shimi Chane dushimi limana gata tuwe Mani himbazwe Chane gata tu imani shimwe Heto pisti fosi pene Ay mana utuwe ugufi kugiwihe duhagazemo dorumi jima urauditse nitubasha kureba neza iyo tugana Dore twahagurutse tumaranira iby'ijuru nyamara siko bikiri Yesu wamwete twagiraga hirya misi tukimena ibi bihe ko biwutumazemo Wamwete twagiraga Ijya misi tukimenyana nawe Yesu Ibi bihe ko biwutu mazemo Uturenge Yesu uko wasezeranye Ay, mana,
bya bihe Yesu tugihamagarwa nawe byashyaka na wa mwete byaturangaga n'ukuri twaranyazwe wuzuze ibituzuye Yesu wubake ibyasenyutse muri twe imitima yacu ikanguke nuzuje gutwara wawe Yesu uzasange twiteguye imitima yacu ikanguke nuzuje gutwara wawe Yesu uzasange twiteguye Tell me.